Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo, ni Bosco ndagarutse, turi kuri The Book TV, turi mu kiganiro gisanzwe nk'uko dusanzwe dutanga ibiganiro. Hari hashize igihe kirekire tutaganira kubera ko ninjiye muri weekend ntatanze ikiganiro, kandi umuntu iyo twinjiye muri weekend ntatanze ikiganiro rimwe na rimwe birananira kubera urubyaro, kandi biba bigoye kubihugikana kugira ngo ubashe gutanga ikiganiro. Rero muri rimwe na rimwe mujye mumbabarira. Hari abanyandikiye bambaza turi hehe kutaduha ikiganiro, nibyo koko nari natinzeho gatoya. Mugiye munsengera kandi Imana rimwe izabigenza neza, impe ahantu heza ho gukorera nkinga, hanyuma nkinjira ngakora, hanyuma nkatanga ikiganiro. Imana rero igumye kubana natwe, reka dusenge kugira ngo tubone ko twinjira mu kiganiro. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, uri mwiza, ubere mwiza, wagutegereje n'ubugingo bwo gushaka. Muri aka kanya turi imbere yawe, duciye bugufi munsi y'ibirenge byawe, turagusabye ngo umanuke ubane natwe. Turi abanyantege nke, turabaswa, turi ntamenyekana, kandi uyu murimo wadushinze ni umurimo w'icyubahiro, ni umurimo wo kubahwa. Turagusabye ngo ugaragare, ubane natwe, wo kutureka, wo kudusha kuragena ku maso yawe, umucyo wawe utuvire, kandi abumva ibiturutse muri twebwe bumve ko biturutse kuri wowe. Turasabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nkuko nababwiye, reka mbanze suza abantu bumva ururimi ndi kuvuga, abari mu Rwanda, abari i Burundi, abari muri Tanzania, abari muri Uganda, abari muri Kenya, abari muri Afurika muri rusange, abari i Burayi, abari muri Australia, abari muri Amerika, abari muri Aziya, abari hano muri Canada aho dutuye, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Ni Bosco, turi kuri The Book TV. Turi mu kanya k'ikiganiro nk'uko bisanzwe, dusanzwe duhura tukaganira ku ijambo ry'Imana no ku bihe tugezemo, kugira ngo tubashe guhugurana, kandi Imana ishimwe kuko yaduhaye umwanya, kuko hari igihe bizaba bitagishoboka. Imigambi ya Satani iriho yo kuzatubuza kuvuga, yo kuzaducecekesha, ariko Imana iracyatwemerera ko tuvuga ibyayo. Reka rero tuyishime kandi tuyihimbaze kuko yaduhaye urubuga rwo kuvugiraho, kandi tukore hakiri ku manywa, niko ijambo ry'Imana rivuga ko bugiye kwira, n'igihe umuntu atakibasha gukora. Hari indirimbo nkunda kuririmba ifasha cyane, ivuga ngo ubugingo bwacu ni bugufi cyane, ngo twabugiranya n'ubwato mu nyanja. Menya muyizi, iravuga ngo ubugingo bwacu ni bugufi cyane, twabugereranya n'ubwato mu nyanja. Tunyura mu nyanja irimo amakuba, ariko Umukiza ni utuyobora. Ubwo tuyoborwa n'Umukiza wacu, dufite amahoro muri urwo rugendo, kandi azatugeza mu ijuru amahoro. Ntabwo tuzongera kwibuka urugendo. Haleluya, haleluya. Turi mu bihe bikomeye, tugeze mu gihe cy'imuhengeri ukomeye. Turasaba abantu bose bafite ibintu byose bibasha kubizingiraho vuba kujugunya mu nyanja, kuko tugomba kwambuka tugafata hakurya. Abisirayeli bava mu Egiputa, nahoze mbabwira ko mfite igitabo cya Mose, ari ahantu hantangaje cyane ndi kugisoma. Haravuga ngo basohoka mu Egiputa, abagabo basohotse bamanitse amaboko bagenda bashima Imana yo mu ijuru, abagore n'abana abana bo ntacyo bari bitayeho, abagore basohoka barira. Nigeze kubikomantaho ndi kubivuga kuri WhatsApp, umuntu arambwira ngo ibyo bisomye he mwene dango, muri Bibiliya byanditse hehe? Nyamara umuntu wanditse icyo gitabo yagiye akora ubushakashatsi, aragenda agera mu Egiputa, areba inyandiko nyinshi zaranze Abisirayeli ba mu Egiputa nuko basohotse mu Egiputa, arangije akora igitabo nk'icyo ngicyo. Ibintu byose ntabwo byakwirwa muri Bibiliya, ntabwo ibintu byose byabaye hagati y'Imana n'abantu
bishobora gukwirwa mu mapaje ibihumbi 2,000 yo muri Bibiliya, ntabwo bishoboka. Ariko ahantu harantangaje cyane ngo abagore basohotse barira, abagabo basohoka bamanitse amaboko bashima Imana yo mu ijuru bavanye mu buretwa. Abana bo ntacyo bari bitayeho, ntabwo bari bazi igipfa n'igikira. Ariko icyatumye abagore basohoka barira ni uko akenshi abagore ntabwo bajyaga mu buretwa, akazi kabo kari ako guteka, kandi batekaga neza, ntabwo babagaho nabi. baryaga imitsima y'ingano, baryaga inyama, baryaga ibitunguru, baryaga amadegede, ibintu byose nk'uko bageze mu ntuze mu butayu bakabyibuka. Abagore rero baratekerezaga bati iyi nzira tugiye kwiyavantiramo y'ubutayu butagira amazi, dusize inkono z'inyama, inkono z'ibitunguru n'amadegede, tuzatunga gute urubyaro rwacu? Byari biteye agahinda, byari amakuba akomeye. Nyamara abagabo kubera uburetwa bari bamazemo igihe birirwa bakubitwa, bari mu bakata urwondo, basohotse bamanitse amaboko baririmba bahimbaza Imana. Hari umuririmbyi yavuze ngo ubwo Uwiteka yagaruraga abanyazwe b'i Siyoni, bari nk'abarota, basa n'abari mu nzozi. Imana ishimwe cyane. Tugiye guhaguruka. Nkunda kuvuga ko natumwe ku mukumbi muto. Hari abantu banyandikiye bambwira ati iryo jambo riradufasha cyane. Yanditse muri Luka ibice 12 umurongo 32 bavuga ngo mwa mukumbi muto mwe mwitinya, kuko data wo mu ijuru yishimira kubaho ubwami. Haleluya, haleluya. Natumwe ku mukumbi muto, ariko noneho muri no minsi ndi kubabwira ngo ubu tugiye guhaguruka. Haleluya, haleluya, haleluya. Ubu tugiye guhaguruka, tugiye gusohoka mu Egiputa, tugiye kugenda. Bamwe barabona ko biteye agahinda, biteye umubabaro, biteye kwibaza ese turajya hehe. Ibiteye ubwoba ni byinshi, ibyo bavuga ni byinshi, ibikangisho ni byinshi, ariko tugiye gusohoka, tugiye gusohoka. Tugiye guta inkono z'inyama, tugiye guta inkono ibitunguru, tugiye guta amavuta y'amaminano, tugiye guta za divayi, tugiye gusohoka mu isi, twisangire data wo mu ijuru, kuko yishimira kuduha ubwami. Imana ishimwe cyane. Mbere yuko twinjira mu cyigisho cy'uno munsi kitaza kuba kirekireho cyane, uyu munsi nagira ngo mbumvishe amagambo y'umugabo nkunda kubabwira, Yuval Noah Harari. Ntabwo nari narangiza igitabo cye, mu mbabarire. Ngeze kuri page 171, kandi nabonye ari page igera muri 300. Ndagenda nsoma buhoro buhoro kuko hari ibindi byinshi mba ndi gukora. Nkuko nababwiye ndi muri renovation, ndi gutera amarange. Murebe telefone yanjye ukuntu imeze, biba bitewe n'abantu bagiye bampamagara. Nyifite mu mufuka ndi gutera irange, nkayivanamo ngakoraho. Nuko bimeze, birakomeye kandi mbikora ndi umwe. Mugerero mu mbabarira. Rero nandi kubabwira ngo ngiye kubumvisha amwe mu magambo ya Yuval Noah Harari. Ntabwo ndi bumuvugiremo kugira ngo bitaza kuba birebire, nyuma ndaza kubivuga mu ncamake ibyo yavuze. Mu mbabarire. Vous savez, toute l'idée que les humains ont, vous savez, cette âme ou cet esprit, et qu'ils ont le libre arbitre. Et personne ne sait ce qui se passe en moi. Donc, quoi que je choisisse, que ce soit aux élections ou au supermarché, c'est mon libre arbitre. C'est terminé. Nous avons encore tous ces mythes du libre arbitre, que tout ce que nous choisissons est de notre propre volonté. Et c'est un mythe qui nous a bien servi pendant quelques siècles, mais maintenant il devient dangereux. Auparavant, la surveillance se faisait principalement au-dessus de la peau. Maintenant, elle vient de dessous la peau. Je pense que dans quelques décennies, lorsque les gens regarderont en arrière, la chose qu'ils retiendront de la crise Covid est que c'est le moment où tout est devenu numérique. Et c'est le moment où tout est devenu surveillé, où nous avons accepté d'être surveillés en permanence. Pas seulement dans les régimes autoritaires, mais même en démocratie. Et peut-être le plus important, tout cela était le moment où la surveillance a commencé à se faire depuis sous la peau. Avec toute cette histoire de Jésus ressuscitant depuis les morts et étant le Fils de Dieu, c'est une fake news. Nous avons besoin d'une sorte de loyauté globale et d'identité globale. Nous acquérons vraiment des pouvoirs divins de création et de destruction. Nous transformons vraiment les humains en Dieu. Nous exigeons par exemple le pouvoir de réorganiser la vie. Nous ne pouvons pas réglementer la bio-ingénierie dans un seul pays. Car si vous ne faites pas de génie génétique sur des bébés humains en Espagne, mais que vous le faites en Chine,
Très bientôt, même les Espagnols diront « Hé, nous ne voulons pas rester à la traîne ». Très bientôt, les capteurs biométriques et l'intelligence artificielle donneront aux ordinateurs un accès direct à votre cœur et à votre cerveau, comme le font déjà les personnes qui portent ces bagues ou ces bracelets qui mesurent en permanence la pression sanguine, le rythme cardiaque, de sorte que l'ordinateur peut vous observer et savoir non seulement si vous souriez, mais aussi si votre pression sanguine est un peu élevée, un peu basse, et cela donne une indication si vous êtes en colère, si vous êtes gras. Cette révolution n'a que 5 ans. Nous n'avons encore rien vu. Et alors la grande question politique et économique du XXIe siècle sera « En quoi avons-nous besoin des humains ?» Ou du moins, pourquoi avons-nous besoin de tant d'humains? Avez-vous une réponse dans le livre? Pour l'instant, la meilleure réponse que nous ayons, c'est de les rendre heureux avec des médicaments et des jeux vidéo. C'est cette capacité à pirater la jeunesse, c'est-à-dire la capacité à connaître les gens mieux qu'ils ne se connaissent eux-mêmes. Si l'on considère la grande perspective historique, l'ensemble de l'histoire humaine, je pense qu'il y a un moment, un tournant qui change complètement la politique, la société, tout qui est le moment où un système externe peut connaître les gens mieux qu'ils ne se connaissent eux-mêmes. Nous devons donc être très précis sur la façon de travailler avec la bête et ne pas essayer de travailler contre elle. Vous avez en quelque sorte le pouvoir de convaincre les dirigeants. Comment êtes-vous vous-même? J'ai donc maintenant une équipe qui m'aide à gérer cela. Il est impossible de gérer une telle chose avec une seule personne. Les gens me voient et pensent que je fais tout. En réalité, j'ai très peu de choses à faire. Et les personnes qui travaillent vraiment dur sont les membres de mon équipe qui organisent tout cela. Je vous enverrai un CV. Et aussi, je répète sans cesse aux gens qu'ils ne doivent pas me voir comme une sorte de profiteur ou de gourou. ni uku nguku ari kuvuga, yitwa Yuval Noah Harari, no muri 76, ni umuyahudi, yize amateka, ni dogiteri mu mateka, yigisha muri Universite y'i Yerusalemu, akaba n'umukonseye wa Klaus Schwab uyobora inama y'ubukungu y'isi ku isi, akaba ajya muri UN bakamukomera amashyi, abaperezida mukomera amashyi benshi bose. Akaba ari umuntu umaze kwandika ibitabo byinshi, byo nzi ubu ngubu ni 3, ariko hari n'ibindi yanditse, ibyo mfite ni 2, ikindi nanze kukigura kuko nabonaga icyo bavugamo musanzwe mbizi ari bya bindi bya evolution twabyize muri biology byo kuvuga ngo umuntu avuye ku nguge. Akaba ibyo bitabo bye bimaze kugurwa ari amakopi miliyoni 21, bikaba bimaze guhindurwa mu ndimi 65. Akaba ari umuntu ugera ahantu hose bakamuha podium akavuga. Akaba ari umuntu wamaze gukingiriza cyane minisitiri w'intebe wa Israel. Muri Israel ntabwo bagira perezida, bagira minisitiri w'intebe. Nagiye nganira n'abantu nkabaza se uzi minisitiri w'intebe ya Israel? Simizi, timiruka ariho Netanyahu. Ntabwo bazi minisitiri w'intebe ya Israel, ariko uyu nguyu arazwi ku isi yose, amaze kumukingiriza. Ari kubabwira ko bafite rwose imbaraga zo kurema no kurimbura. Ari kuvuga yuko Yesu ari fake news, ko atigeze abaho ndetse ko atazanagaruka, ko atigeze anabaho, ko atigeze n'aba n'umwana w'Imana, ngo nta byose ni ibintu ari kubihakana. Ari kuvuga yuko nta bintu byo gutekereza ngo free will ni ukuvuga ngo ni ukugira libre arbitre, no kumva ibintu byawe ari wowe ugomba kubyitekerereza, ukagira uburenganzira bwo guhitamo icyo ushaka. Ati ibyo ngibyo mu byibagirwe. Ari kubwira abantu ko bafite ubushobozi bwo guhindura abantu imana. Yujuje ibyangombwa byose byo kuba umupfumu wuzuye rwose, kuko abapfumu nibo ujya kupfumuzaho cyangwa ujya kubaza ibijyanye n'imigisha n'ubukire n'ibiki, ugasanga mu nzu y'ibyatsi guhera hasi kugera hejuru, yacitse amano, yagize gute, yamenetse ijisho se, cyangwa se yakutse amenyo yashizemo. Uyu mugabo afite no muri 76 afite uruhara
ni umwomosexuelle yamaze gupfa amaso kuko yatangiye kwambara marinette, arwaye myopie, ari ntashoboye kuvuga neza icyongereza, arakivuga nyine nk'uwakize, agira accent, bari kumwe interpreta kuko ntazi igifaransa, nta gifaransa azi, ariko ari kubwira abantu ko agiye bashobora guhindura abantu imana. Mu kinyarwanda aravuga ngo ntawunanira umushuka ananira umuhana. Abanyarwanda cyangwa se abanyarwanda bari bazi ubwenge cyane, ariko n'ubu ngubu barabuzi. Sinzi ikibazo wenda umuntu yavuga cyakora ni ibyateye ubu ngubu birangaza abantu, ariko noneho icyo nagira mbabwire ni uko aba bantu barifite n'ijwi ry'uyu mugabo bari kuyobya abantu benshi cyane, bakababuza gutekereza ngo bagere kure. Mwibaze kubwira abantu ngo ushobora guhindura abantu imana. Bagezeho baramubaza batese ikintu gikomeye ukuntu mushobora guhindura abantu banezerewe, babayeho banezerewe, muzabikora gute? Ufite umuti wo guha abantu kugira ngo banezerwe? Ati kugeza ubu ngubu umuti dufite ni ukubaha je video, mubyumve, umuntu w'umusaza ukina je video cyangwa se umusore, bose bagakina je video, hanyuma tukabatera n'imiti. Nagira ngo mubwire ko je video ari icyorezo gikomeye cyane. Muri ibi bihugu byacu harimo abantu bageraho bakambara amakushi pamperise nk'abana kugira ngo badahaguruka ko byabatwaye uruhu n'uruhande, bakambara pamperise bakaba nk'abasazi, bakikoreraho ibintu byose kugira ngo badahaguruka kubera je video. Aravuga ngo umuti dufite no kubaha je video no kubatera imiti. Hari ikindi yavuze gikomeye, aravuga ngo inama nagira abantu ni ukudakora ibintu contre la bête, ni kudakora ibintu contre la bête, ni ukujya dans le sens, dans la volonté de la bête. Inyamaswa yavuze hano ni Satani. Aravuga ati ntimugerageze gukora ibintu mwiyopoza kuri Satani, inyamaswa, ahubwo mugerageze kujya mu mujyi umwe na Satani. Yavuze ibintu byinshi cyane ntari buze gusubiramo, ariko nagira ngo mbabwire ngo ni ibintu bikomeye cyane by'ibinyoma bari guha abantu. Bari kubwira abantu ko bazaguruka, bari kubwira abantu ko bazaba imana, bari kubwira abantu ko bazakemura ibibazo byabo by'umunezero. Abantu bafite imibabaro idashira bazabaha umunezero bakoresheje imiti, bakoresheje na je video. Ikindi gikomeye yavuze ari kubwira abantu ni ukuntu avuga ngo abantu ngo revolution ngo izamara imyaka 5. Birumvikana yatangiye kuko yavuze ngo yageze haravuga ngo abantu bazajya basubiza amaso inyuma, ntibazongera kwibuka covid ko ariko yatwaye abantu benshi, ahubwo bazibuka covid ko ari igihe cyatumye abantu bose baba digitalize, babashyira muri baba connecta kuri computer, bagahuza ubuzima bwabo na computer. Akavuga ngo vous n'avez encore rien vu, ntabwo mwari mwabona, kuko ibyo twabonye ibyadutangaje ubu ngubu aravuga ko ari ibintu biri toto cyane. Vous n'avez encore rien vu, nta na kimwe mwari mwabona. Revolution izamara imyaka 5. Mwibuke ko nababwiye ngo kugera muri 2025 haza hamaze kuba ibintu bikomeye cyane. Guhera kuri muri 2020 kugera muri 2025 revolution izamara imyaka 5, kandi aravuga ati rwose nta kintu mwari mwabona. Hari naho agera akavuga, bakamubaza batese, akavuga ati tuzageraho twibaze nimba ese abantu tubakeneye mu zihe activité. Twe dushobora kwikemurira ibibazo byacu byose dukoresheje amarobo, abantu tubakeneye mu uhe murimo, ni hehe dukeneye abantu. Twongere twibaze ese dukeneye aba bantu bose. Mwibuke ibyo nabasomeye mu gitabo ushize ndi kuba musogongero, hari aho bavuga ngo amakominote, donc ubwoko bw'abantu, amakominote y'abantu, ibihugu kugeza ku makontina azaba initire, donc azaba nta akimaze batakibakeneye. Nguyu kandi ibyo ari kuvuga abantu bari kubisamira hejuru, abaperezida bari kumuha amashyi, abanyabwenge bari kwamamaza. Abanyabwenge dukunda kuganira ko bavuga rwose ngo tuzaguruka, ngo ahubwo abantu banze kwiteza ngo urukingo ngo muzasigara mumeze nk'impunyu.
ngo mumeze nk'imunyu, ngo mupfira imyaka 40 mwari gupfira, twebwe tuzamara imyaka 200 bitewe n'ubushobozi bwawe, ushobora kumara imyaka 200 cyangwa ukabaho iteka ryose, ariko mwe mupfa nk'imunyu kandi nta bwenge mufite, mutabasha kuguruka nk'uko tuguruka, mutabasha gukora ibidasanzwe. Arakomeza kiriya kiganiro bura ni kirekire, arakomeza akavuga ngo ikintu bazageraho bavane conscience mu muntu bayishyira ukwayo, bavane conscience mu muntu bashyira ukwayo, bavuge ngo azaba ari umuntu ufite ubwenge, ari ikiremwa, reka no kuvuga umuntu, ikiremwa gifite ubwenge buri hejuru cyane ariko kidafite umutima nama. Nagira ngo mbabwire ngo uyu munsi icyigisho cy'uno munsi tutari butindemo cyane ni icyigisho cyitwa ibihe by'Imana n'abantu na Satani uko yagiye yivanga kugira ngo ayobye benshi. Ibihe by'Imana n'abantu nuko Satani yagiye yivanga kugira ngo ayobye benshi. Hari abakunda nibyo bita mu Gifaransa dispensation. Abantu bamwe ntago bemera dispensation cyangwa teori ya dispensationalisme, kubera yuko bavuga ngo no, ngo iratubwira ngo iravuga ngo hari imirongo ngo igenewe aba, ngo hari imirongo igenewe aba, ngo byanditse muri yabigenera aba, ngo twebwe dushaka ko ibintu byose tubifata tukabiha abantu. Ariko ababivuga gutyo niba abantu bajya muri Bibiliya bakajya mu isezerano rya kera bakareba ikintu kibavantaja bakakizana, nimba ari ibicaniro ngo abakaza bakabwira abantu bati mwubake ibicaniro, abantu bakajya batanga amafaranga, abantu bagaturutsa amafaranga i Burayi, abandi bagaturutsa amafaranga muri Amerika, abandi bagaturutsa amafaranga muri Afurika, abandi bagaturutsa amafaranga muri Australia, bagashyira wa muntu uteka mutwe pardon, bagashyira wa muteka mutwe ngo yubake ibicaniro kuko yasomye ijambo mu isezerano rya kera ryo kubaka ibicaniro. Aba bantu ni babandi bajya mu ntuze mu isezerano rya kera bagaterura ijambo bakaza bakarikoresha bakamanipira abantu. Niyo badashaka iyi ntuze uburyo bwo kwigisha Bibiliya bitewe ubigabanyije mu buryo Imana yagiye ibana n'abantu. Mu magambo make ntavugiye kuvuga amagambo menshi, Imana ibihe by'Imana n'abantu hari abavuga ko ari 7, hakaba n'abavuga ko ari 8. Tugiye tubikurikiranya, hari igihe bita innocence. Igihe bita innocence ni tukigeranije, nagerageje gushaka ijambo rimwe ndaribura, ariko ni nka kwa kundi umwana wera igitambambuga atabasha kumenya icyatsi n'ururo, ari umuntu w'umutesi utazi wamugirira nabi, utazi wamuhemukira, ariko unezerewe, wa wundi Imana ivuga ngo umuntu udafite umutima nk'umwana muto ntabwo azaraga ubwami bw'Imana. Ijambo ry'Imana rero mu itangiriro igice kimwe, donc igihe cya innocence gihera mu itangiriro igice kimwe umurongo wa 28 kikagera mu itangiriro ibice 3 umurongo wa 6. Itangiriro igice kimwe umurongo wa 28, Imana ibaha umugisha, Imana irababwira ati mwororoke mugwire mwuzure isi, mwororoke mugwire mwuzure isi, mutwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi. Imana imaze kurema umuntu imuha ubutware ku kintu cyose gifite ubugingo kigenza ku isi. Umuntu abaho ngaho afite ubutware ku kintu cyose gifite ubugingo kigenza ku isi, agomba kororoka akagwira akuzura isi. Bigeze mu itangiriro ibice 3 umurongo wa 6, Satani yegera umugore aramushuka. Haranditse ngo uwo mugore abonye ko yuko igiti gifite ibyo kurya byiza kandi ko ari ikigikundiro kandi ko ari icyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge, asoroma ku mbuto zacyo arazirya, ahaho n'umugabo we wari kumwe nawe arazirya. Satani yegereye umuntu aramushuka, aravuga ngo harya ngo Imana yarababujije ngo ntimuzajye kuri kiriya giti. Nta impamvu yababujije ni ukugira ngo mutamera nkayo, mutagira ubwenge nk'ubwayo, nimukiryaho nk'uko yababwiye muzamenya ubwenge nk'ubwayo. Cyari igiti kimenyesha icyiza n'ikibi. Uyu mugabo Yuval Noah Harari yavuze amagambo akomeye, agera avuga ngo tuzajya dukora surveillance, ubundi twajya tubasuriveya tubacungira inyuma y'uruhu dukoresheje amakamera, aho uciye nk'ubu ngubu ugiye muri supermarché kamera zikaba zigutunzeho, icyo ukozeho cyose zikaba zikubona, washaka kugitwara bakaba guhagaritse. Ariko yaravuze ati noneho twamaze kwinjiza za kamera mu ruhu,
ntabwo nabasha kubisobanura mu buryo bworoshye mu kinyarwanda, ariko bakoze ibintu babishyira mu rukingo tumeze nk'utuntu tw'uturobo dutoya tugenda dutanga information aho tugeze, twamaze kwinjiza za kamera noneho mu ruhu imbere mu mubiri wawe, tubasha kumenya ibintu byose. Ubu noneho dushobora kukubwira ngo ufite risque yo kugira kanseri, washaka kwanga kubyumva tugahamagara mama wawe tukabimubwira, yakwanga kubyumva tukabwira societe d'assurance yawe ikakubwira ngo nimba udahinduye ibi n'ibi ntabwo tuzongera kukwashyura kuko twamenye yuko ufite ikibazo cya kanseri. Okay. Dukomeze. Imana rero yabahaye inshingano iravuga ngo ntimuryeho, hanyuma ubwabo bararya, bamaze kurya Imana ibaha igihano. Ya nama bitaga ko ari nziza Satani abagiriye ivamo umuvumo, urupfu, ndetse barirukanwa muri Edeni. Ntabwo ndi bwinjire mu bintu byinshi cyane. Nyuma biremeye ibicocero, murabizi, bamenya ko bambaye ubusa, biremera ibicocero, hanyuma bamaze kwirukanwa muri Edeni batangira kurwara, batangira no gupfa. Dukomeze. Igihe cya kabiri cy'Imana n'abantu cyabaye icyo bita conscience. Conscience ni gusobanukirwa, nka kwa kundi umwana noneho abatangiye kumenya ko yakoze amakosa, atangiye gushaka guhisha ikintu umubyeyi nimba ari ikintu yakoze ashaka kugihisha. Umuntu nawe yagize conscience. Bihera mu itangiriro ibice 3:7 bikagera mu itangiriro ibice 6:7. Mu itangiriro ibice 3:7 aranditse ngo amaso yabo bombi arahweza, bamenya yuko bambaye ubusa, badoda ibibabi by'imitini bidodera ibicocero. Amaso yabo bombi barahweza, amenya yuko bambaye ubusa, badoda ibibabi by'umutini bidodera, bashaka ibibabi by'umutini bidodera ibicocero. Bigeze ku itangiriro ibice 6:7 haravuga ngo Uwiteka aravuga ati nzarimbura abantu naremye mbatsembe mu isi, uhereye ku muntu n'inyamaswa n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere, kuko nicujije yuko nabiremye. Abantu rero bamaze kwinjira muri conscience, Satani nanone yarongera arabinjirira, arabavangavanga. Byagiye kugera ku gihe cya Nowa, abantu baramaze kwivanga, baramaze kuba amahybride avanze n'abamarayika bagiye barongora abakobwa b'abantu, bakabyara abantu b'abahybride bafite ubugome burengeje urugero. Noneho Imana ibona ko noneho bongeye kwandura imbere yayo, irongera iravuga iti noneho yicuza icyatumye ibarema. Yari yarabahaye rero inshingano ivuga ngo mugomba gukora ibyiza kandi mugatamba ibitambo. Cyabayeho nuko baraguye, bagira ubugome bukabije, abantu bagira ubugome bukabije, bagira ibyaha bikabije, havukamo amahybride yivanze n'abamarayika barongoye abakobwa b'abantu, baba babi imbere y'Imana. Igihano cyabayeho n'umwuzure. Ibintu byose iyo umuntu yamaraga kwemerera ko Satani yinjira mu bugingo bwe cyangwa se mu buzima bwe, mu mibanire ye n'Imana, yahitaga atangira kumuderuta. Kandi igitangaje yatwaraga benshi cyane. Iby'umwuzure simbisubiramo, nagira ngo twihute, turaza kugera ku cyanyuma nicyo turi buganireho neza cyane. Igihe cya gatatu cyabaye gouvernance de l'homme, cyangwa se ukuyobora k'umuntu. Guhera mu itangiriro ibice 9:11 haravuga ngo ndakomeza isezerano ryanjye namwe, ibifite umubiri byose ntibizongera kurimburwa n'amazi n'umwuzure, kandi ntihazabaho ukundi umwuzure urimbura isi. Ndakomeza isezerano ryanjye namwe, ibifite umubiri byose ntibizongera kurimburwa n'amazi n'umwuzure, kandi ntihazabaho ukundi umwuzure urimbura isi. Itangiriro ibice 9:11. Ahangaha noneho Imana imaze kurokora Nowa n'umuryango we, noneho yabahaye irindi sezerano, irababwira ati noneho mugiye kwiyobora, ariko ndakomeza isezerano ryanjye namwe, ntago nzongera kurimbura isi nkoresheje umwuzure. Ibifite umubiri byose ntibizongera kurimburwa hakoreshejwe umwuzure. Inshingano yari yabahaye, Imana yabahaye gukwira isi no kororoka.
Satani arongera arabegera mu gihe cya Nimirodi, arababwira ati reka nimwiyubakire umunara, muzamure, muzawugeze ku Mana, kandi muzigirire izina risumba yandi. Nuko Nimirodi ateranya abantu, aravuga ati no, ntago turi buze, ntago ibiriya bintu Imana ivuze byo kororoka tugakwira isi, ntago tubishaka. Tugiye ahubwo kwiyubakira umunara, tuzamuke tuzigerere ku Mana kandi twibonere izina. Banze kukwira isi, bubaka umunara w'i Babeli. Nyuma icyavuyeho n'iki? Nanone Imana irongera iragaruka, irabahana, itandukanya indimi zabo, barasandara, basandara umunara batanawurangije, indimi zabo ziratandukana, ntiwakivuga rumwe. Niho indimi nyinshi zaturutse mu makominote menshi y'abantu. Ntago turi butinde kuri iki kintu. Hakurikiyeho iki? Hakurikiyeho isezerano ryo bita mu Gifaransa promesse, isezerano Imana yagiranye na Aburahamu, riri mu Itangiriro ibice 12 bikazagenda bikagera mu Kuva ibice 19. Mu Itangiriro ibice 12 ni igihe Uwiteka Imana yoherezaga, yabwiraga Aburahamu ngo nahaguruke mu gihugu cye cyase itera ajye mu gihugu Imana izamwereka kandi izamuhindura ubwoko bukomeye. Aburahamu arahaguruka aragenda ajya mu gihugu Imana yamweretse, kandi noneho amuhindura ubwoko bukomeye, baba benshi, baragwira. Igihe kiza kugera, Aburahamu agiye gutamba ibitambo arasinzira, hanyuma isazi zigwa ku bitambo, hanyuma igihe habaho igihano cy'uko noneho urubyaro rwa Aburahamu ruzamanuka rukajya mu Egiputa. Nuko baza kumanuka bajya mu Egiputa, bajya kwa baretwa mu Egiputa. Nuko igihe kiragera, Imana ibakuzayo imbaraga zikomeye, ariko bigeze mu Kuva mu Kuva Imana mu Kuva ibice 19 Imana ibaha amategeko. Nanone Satani mu gihe Mose yagiye ku musozi Sinayi agiye kubona n'Imana azamanuka afite amategeko, nanone Satani yegera abayisirayeli, arabashukashuka, arababwira ati uriya muntu wanyu yagiye kuvugana n'Imana ntazagaruka, yatinze. Byagenze bite? Irababwira, Satani irabashuka, biremera ikimasa, bavana imiringa ku maboko y'abagore babo, ibintu byose by'imitako bari bafite muri zahabu barabiterateranya, barema ikimasa, bagipfukama imbere. Mose aramanuka, ageze mu ngando asanga apfukamye imbere y'ikimasa, yaramanukanye amategeko. Icyo yakoze ni iki? Bushize naravuze, yafashe cya kimasa aragisya, agitwamo amazi arayabanywesha, abantu bose bayanyweyeho ntibageze i Kanani. Ndacyababwira ukuntu Satani agenda yivanga mu mibanire y'Imana n'abantu, akayobya benshi kandi akabatera umuvumo. Turacyakomeza. Igihe cya gatanu ni amategeko ya Mose, Daruwado Moyize, amategeko ya Mose. Amategeko ya Mose ahera mu Kuva ibice 19. Nyine Mose amaze kuyamanukana ku musozi Sinayi, akazagenda akagera mu byakozwe n'intumwa ibice 2, havuka itorero. Igihe Yerusalemu umwuka wamanukiraga mu ntumwa, hakavuka itorero ku munsi wa Pentecote. Ayo mategeko ya Mose kwari inshingano bari bahawe, kwari kuyubahiriza no kuyakurikiza. Igihe kigeze kandi byarahanuwe, Daniel yarabihanuye, ba Zakariya barabihanuye, abantu benshi ba Yesaya barabihanuye ko Mesiya azaza. Mesiya yaraje gusohoza amategeko, baramwanga, barangije baramubamba, bakoresheje abaturage, abatambyi birara mu baturage, barabashukashuka, barabwira turiya muntu akorana na Bezebuli, baramwanga. Hanyuma baramubambisha. Ba Kayafa
abatambyi bakuru ba Kayafa barareba babona amategeko bajyaga bayungukiramo byinshi, ibitambo babyungukiragamo byinshi, babonaga amafaranga bavanye mu bitambo kuko bari basigaye banakora n'ubucuruzi mu rusengero. Baravuga ati uyu muntu aje kudukura amata mu kanwa, aho kugira ngo bahitemo Yesu Kristo mu gihe cyo kubambwa kwe, bamaze no kumugambanira babwira abaturage bati muhitemo Barabasi. Icyakurikiyeho murakizi. Nyuma ho gatoya Yesu bamaze kumwanga nibwo yavuze ngo Yerusalemu we nirya nashatse kumbatira nk'inkoko ibumbatira umishwi mukanga. Yesu amaze kumwanga, icyakurikiyeho niki? Nibwo yabavumye. Icyakurikiyeho niki? Nuko mu gihe nyuma ho gatoya amaze kuzuka agasubira mu ijuru, itorero rimaze kuvuka, muri 70 Abayisirayeli baratatanye batewe na Titusi umwami w'Abaroma, umusirikare w'Abaroma arabatera. Abantuze abatambyi bagerageza gucikira mu rusengero, bamwe imiryango yabicikira mu rusengero, abandi baguma mu mazu yabo. Iyo usomye igitabo cy'umugabo bita Flavius Joseph, ibitabo bya histoire y'amateka y'Abisirayeli byagiye byandikwa na Flavius Joseph, bavuga yuko abatambyi kubera kudashaka no kumva ibyo Yesu yabahanuriye, avuga ngo igihe muzabona ikizira cy'umurimbuzi gihagaze ahera muzahunge. Ibyo Yesu yagiye abahanurira ntibigeze babikurikiza, ntibigeze babyumva, ahubwo baragiye bamwe birunda mu rusengero, bati nta muntu watinyuka gutwika urusengero, abandi bajya mu bifungirana mu mazu yabo. Ariko icyo gihe baratatana, barashira. Byabaye ibintu bikomeye cyane ku buryo usomye igitabo cya Flavius Joseph avuga yuko bageze mu nzu yo kwa Kayafa bagasanga bapfiriyemo bose, bagasanga ukuboko k'umukobwa wakoraga kwa Kayafa kunagana mu idirishya kwarahiye, kwarabaye karisine, kwarahiye guhinduka umukara. Hari abantu batabizi, nahoze mbabwira ku gitabo cya The Talmud Unmasked, buriya abayahudi kuva kera bajyaga bavana abantu, bamwe babavana mu bakirisitu cyangwa se bakavana mu bundi bwoko, ari abakobwa baje gukora mu ngo zabo, bazajya babatekera bakabakorera no ku munsi w'isabato. Babitaga gute? Babitaga izina ry'ikiyahudi ry'igiheburayo ntari buze gusubiramo, ni izina rirerire rivuga ngo ni Shawanes Shiksel, bisobanura Sabati that cyangwa se ni umwanda w'isabato. Donc aba bana b'abakobwa bajyaga kuvana mu yandi moko cyangwa bakavana mu yindi myizerere, nk'abavanye mu bakristo bakaza gukora mu ngo z'abantu bakomeye nko kwa Kayafa, babitaga umwanda w'isabato. Babaga ari abantu baciriyeho iteka, bavuga bati bazarimbuka abangaba, bakabakorera ku minsi y'isabato, bakabatekera, bakagira gute, babitaga umwanda w'isabato. Umwe muri abo bakobwa rero bavuga ko basanze ukuboko ko mu idirishya kwa Kayafa, abandi bo kwa Kayafa bose bahiriye mu nzu, ariko ukuboko k'uwo mwana kuri mu idirishya kwarabaye karisine, kwarahiye gashira. Abantu bakeka ko yari ari gutabaza ngo baze babatabare, kuko kwa Kayafa bari bikingiraniye mu nzu, bahitamo gushya aho kugira ngo bahunge. Umuvumo wo kwanga Mesiya, umuvumo wo kuyobywa na Satani. Igihe cya gatandatu cyabaye itorero, aricyo turi mu ngubu. Itorero ryatangiye kuri Pentecote mu byakozwe n'intumwa ibice 2, umwuka wera amanukira mu ntumwa. Nicyo turi mu ngubu. Icyo gihe kizarangirana n'ibyahishuwe ibice 20, ubwo Satani azabohwa, abakiranutsi b'Imana bakimana na Yesu imyaka 1000. Hari abagera muri iki gihe cya gatandatu bagafatamo kari agace ka Grande Tribulation cyangwa se akarengane gakomeye kazamara imyaka 7, kazatangira igihe itorero rizazamurwa mu isi, kakazarangira igihe Yesu azagaruka ku mugaragaro, bose babireba n'abamukubise icumu bakabibona. Cya gihe azagarukana n'ingabo zo mu ijuru ndetse n'abera bose,
ni cyo gihe bavuga ko igihe cya grande tribulation cy'akarengane gakomeye kizarangira, kizatangira itorero rimaze kuzamuka kirangire Yesu agaruka. Hari abafata ako gahe nk'indi dispensation iri hagati, hakaba n'abayifata bakayishyira mu itorero, ariko reka mbabwire yuko ubu turi muri dispensation y'itorero. Muri iyi dispensation y'itorero nibwo noneho tubonye ubushukanyi bukomeye burimwo aba mondialiste b'abasataniste ba Yuval Noah Harari, buri kubwira abantu butinde kare burya wa Yesu mwizeye hashize imyaka 2000 burya ntigeze abaho, n'abavuga ko yapfuye ntigeze anazuka, nimba yarapfuye ntigeze anazuka, kandi nta nubwo azagaruka. Mwirwa muvuga ko azagaruka, nta nubwo azagaruka, ahubwo ni muze tubigirira Imana. Ese muzatugira Imana gute? Tuzabatera imiti mumbabarire ndi guseka, birageraho bigasetsa. Tuzabatera imiti, tubahe n'amaje video, muzanezerwa mumere nk'Imana. Mu minsi yashize ndi kuvuga ngo nagezeho ndi kubwira abantu ngewe ntago mbona imyaka 25 imbere ku buryo nshobora gufata credit y'inzu. Narabivuze ubushize, narabivuze ndakaye, ariko reka mbabwire ko nari mfite raison, kuko niyo utareba muri Bibiliya ugasoma ibyo abantu bari kuvuga, niyo wareba Lewi prediction de Davos ziri ateganya ari amateganya 8 ya Davos, uzabona yuko bavuga ngo muri 2030 nta muntu uzaba ufite ikintu cye, haba inzu, ikintu cyose, imitungo itimukanwa yose bazaba barayitwaye, umuntu bazajya bamuha ibyo donc eta hazabaho eta providence. Eta providence ni ngo eta izayibaye nka data wa twese iduhutu ibyo dukeneye, ikubwira ngo dayeri wowe ntago wemerewe kurya inyama, ntago tuguha inyama. Dayeri wowe ntago wemerewe kunywa isukari, ntituguha isukari. Dayeri wowe ntiwemerewe kunywa umunyu, kurya umunyu, ntituguha umunyu. Dayeri wowe umufite abana bakeya, murajya mu nzu imwe y'icyumba kimwe na saro. Dayeri wowe ufite abana benshi, turabaha appartement nini. Nuko nguko bizaba bimeze. Hari abantu batekereza batese ibyo bintu koko ni ukuri. Ni ukuri, bari kubyivugira. Hari abavuga batese ntibanarebe n'ukuntu batubeshye bagitangira, ntibarebe ukuntu batubeshye bagitangira. Iki kiganiro kigize nk'ikiganiro gisanzwe kugira ngo tubashe kumvikana, wenda ubutaha tuzakora ibintu biri beaucoup plus sophistiqué, ariko noneho ndi kugira ngo tuganire bisanzwe, murebe iki cyorezo cya covid gitangira ukuntu batubeshye. Ndibuka hari igihe nari ndi kuri muri group, para amagroupe menshi nagiye mvamo kubera gutezamo impaka, najyagamo gateza impaka nyinshi, nkababwira nti ibi bintu ni bibi ntimuzabijyemo. umwe arambwira ati se bose ati ubwo ngubwo ntabwo uzongera kuvoyaja. Ndavuga nti ntacyo bimbwiye. Muri ibyo yaravuze ati urugendo ufite n'urwo kujya mu ijuru. Mu by'ukuri ntabwo nari nzi yuko kuko bari kutubeshya ko bazatubuza, numvaga ko bazatubuza kuvoyaja, numvaga ko bazatubuza, ariko ntacyo byari bimbwiye. Ariko ubu ngubu abantu baragenda. Niba mushaka kumenya ko bagenda, mumpe invitation ya conference cyangwa se mumpe invitation ze kubwiriza ubutumwa aho ngaho, nge mubone ntege indege nze rwose ngera aho ngaho. Hari ibintu benshi cyane tumaze kuganira, bari bari kwideplacer bigira muri Afrika gusura abantu babo. Abantu baragenda, nta kintu bibabwiye, nta ibintu byose babivanyeho, ibyo baduteragamo ubwoba byose babivanyeho. Icyo cyonyine ntabwo cyagombye kugukora mu bwonko ngo utekereze umenye ko ibintu bari kukubeshya, ku buryo umuntu ufite uruhara wapfuye amaso utabasha kuvuga neza iki cyongereza, afite accent arakivuga neza nkuko nanjye nakivuga, arakivuga nkuko nanjye nakivuga, afite accent ntabwo avuga nk'umu native speaker, afite accent ntabwo abasha kuvuga igifaransa, agomba kumwinterpreta. Ni homosexuel. Iyo mvuze homosexuel nta kindi nshobora kurenzaho kuri ibyo bintu, ariko namwe murebe ibijyanye na homosexuel byose. Ni umuntu umeze nk'uko ufite uruhara utagiye gupfuka umusatsi, utangiye kumeneka amaso, ugomba kwambara rinete, akakubwira ngo tuzakugira Imana. Bakubaza bamubaza batese uzatugira Imana gute? Tuzagutera imiti, tuguhe na je video urangara. Icyo atababwiye niki atababwiye. Turacyari kuri cya kigisho kivuga ngo ibihe by'Imana n'abantu nuko Satani yagiye yivanga kandi akayobya benshi. Satani
muri iki gihe ari kwivanga kugira ngo yongere ayobye abantu benshi. Kigiye gukurikiraho n'iki? Ni uko umubare mwinshi w'abantu bagiye kurimbuka bazize kutamenya cyangwa kwanga kumenya. Turababwira ntibumve, ariko umubare mwinshi bagiye kurimbuka bazize kutamenya cyangwa kwanga kumenya. Umubare mwinshi ugiye kurimbuka. Abazasigara bavuga ko bazaba ari abanyabwenge barengeranye, bakora nk'amaordinateri, ntabwo bazaba ari bikoresha. Bazaba batelekomanda bakoresha ibintu bagire ngo nibo bafite ubwenge kandi nta bwenge bafite. Abazasigara bazaba nta conscience bagifite. Arabyivugira iyo ukomeje iki kiganiro no muri bya binuze no muri cya gitabo cye arageraho akabivuga. Tuzavanamo umuntu conscience, aba ari ikirema gifite ubwenge burenze ariko kidafite conscience. Ni ibintu bikomeye cyane. Hanyuma ukavuga ngo uzarenga kuri icyo ngicyo niba udafite conscience, Imana ikwakire. Ntibishoboka. Imana yakuremye iguha umutimanama wo kukubwira kumenya icyiza n'ikibi no guhitamo. None wahisemo kugurisha umutimanama wawe kugira ngo ubashe ibyo bakumira bakubeshya ngo kuzaba nk'Imana, uzagira gute. Ni ibintu bikomeye cyane tugomba gutekerezaho. Igihe cya karindwi ni ingoma ya Kristo y'imyaka 1000 izatangira mu Byahishuwe ibice 20 ikazagera aho izatangira Satani abohwa n'abakiranutsi b'Imana na Yesu imyaka 1000. Mu Byahishuwe ibice 20 igere ku ntambara ya Gogi na Magogi, aho Satani azakora rebellion noneho akongera gushaka kurwanya Yesu. Ntabwo iki gihe nkinjiramo cyane, ariko abantu bazinjira muri iki gihe hari igihe kizagera nkakomeza ibyo kugaruka kwa Kristo. Abantu bazinjira muri iki gihe bazaba ari abantu, ntabwo bazaba ari abantu, ntabwo bazaba ari mashini. Bazaba ari abantu, ntabwo bazaba ari mashini. Nta muntu uzinjira mu gihe muri bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000 ari mashini. Ntabwo bishoboka. Umuntu udafite conscience. Reka no gutinda kuri ibyo bintu, reka mbasomere ijambo ryo mu Efeso igice 1. Niryo jambo ndi burangirizeho kugira ngo ntaza gutinda. Abefeso igice 1 umurongo wa 10 haravuga ngo kugira ngo ibihe nibisohora ibone uko iteraniriza, kugira ngo ibihe nibisohora ibone uko iteraniriza ibintu byose muri Kristo, ari ibiri mu ijuru cyangwa ibiri mu isi. Kugira ngo ibihe nibisohora ibone uko iteraniriza ibintu byose muri Kristo, ari ibiri mu ijuru cyangwa ibiri mu isi. Igihe kigiye kugera, Yesu Kristo igihe kigiye kugera, Imana igiye guteraniriza ibintu byose muri Kristo, ari ibiri mu ijuru n'ibiri mu isi. Ariko muri Kristo ntabwo hazinjiramo amashini, ntabwo hazinjiramo inyamaswa abantu, ntabwo hazinjiramo abantu badafite conscience. Niyo mpamvu Satani ari gushuka abantu kugira ngo atware benshi. Kandi yewe bitewe n'ibyo maze kubona, ndabona ko bikomeye cyane. Nakunze kuvuga Jacques Attali, uvuga inshuro nyinshi cyane, ariko n'ubu ndacyatangazwa n'ijambo yavuze ngo nta mwanya dufite. Igitangaza gikomeye. Nta mwanya dufite wo gupima quotient intellectuel ya buri muntu mu bantu miliyari 7.5. Wibaze umuntu wabahaye iryo tegeko ry'uko bagomba gupima quotient intellectuel ya buri muntu. Nta mwanya dufite wo gupima quotient intellectuel ya buri muntu, gupima ubwenge bw'umuntu, abantu miliyari 7.5. Icyo tuzakora niki? Tuzateza icyorezo, hanyuma dushake solution. Iyo solution niza, abazayirukira tuzamenya ko ari abanyabwenge buke kurenza abandi, tubariho dufata. Ndi gusubira mu amagambo ya Jacques Attali. Kandi Jacques Attali yavuze ibintu byinshi, guhera hashize imyaka 43 Jacques Attali avuga, kandi nta kintu yavuze kitigeze kibaho, nta na kimwe.
hashize imyaka 6 avuze iriya ntambara yo muri Ukraine. Ndarangije, Imana ibahe umugisha, ndanga ko dutinda uno munsi. Murambabarira, mfite ibintu byinshi ngiye gukora, mfite ibintu byinshi natekereza gukora kubera akazi kenshi mfite. Uburyo muri bubone ubwo natanzemo ikiganiro nagira ngo twihute, ariko information nagira ngo mbahe cyane cyane nizijyanye n'uriya mubeshyi uri gukorera Satani ku mugaragaro, uri kuvuma Imana na Yesu Kristo. Uriya mubeshyi uri kwigarurira abantu akabwira ko azabagira nk'Imana. Mwumve uburyo yavuze akageza abwira abantu ngo tuzagira aho duhitemo n'abantu abo dukeneye, umubare w'abantu dukeneye urangana iki, kandi ngo ni ibintu bitazarenza 2025. Ni revolution igomba kumara imyaka 5, revolution igomba kumara imyaka 5, kandi nta kintu ntiturabona, nta kintu turabona. Ibikomeye biri imbere, nta kintu na kimwe turabona. Ibyo twabonye ni ibintu biri toto cyane, niko yavuze. Kandi ntago baba babeshya. Cyakora ibyo batubeshyaho ni ukubwira abantu ngo bazabagira nk'Imana. Uko yababwiye ko bazagira nk'Imana mwakumvise, ni uguha abantu je video no kubatera imiti. Abandi yarababwiye ngo bazabajyana kuri Mars. Ni ibintu bikomeye cyane mugomba gutekerezaho, mugafata ama decision. Twebwe tubereyeho kubabwira amakuru y'ibintu bigezweho kugira ngo mufate decision. Tugeze mu gihe gikomeye, ibyo kwigundirizaho ibintu, mwibuke rya jambo twahereye byo kwigundirizaho ibintu, ngo akazi kanjye karahagaze, inzu yanjye nzayishyura gute, imodoka yanjye nzayishyura gute, cyangwa se business yanjye izagenda gute. Tugeze mu muhengero ukomeye, buri muntu agomba kureba ikintu cyose kibasha kumwizingiraho vuba akagita, kuko tugomba gufata hakurya, tugomba kwambuka tugafata hakurya. Kadusenge. Mana, turagushimye, uri mwiza, ugutegereje n'ubugingo bushaka. Muri aka kanya nagusabye ngo ubane natwe, udufashe ibintu twumvise byo guca mu gutwi kumwe ngo birengukire mu kundi, ahubwo byo kudufasha gufata ibyemezo by'ukuri. Satani aragenda yivanga, ntiyigeze areka kwivanga mu mibanire yacu nawe. Nitwe twagiye tumuha karibu, tukamwumvira, akadushuka nk'abantu, ibintu byacu bikadogera. Ubu noneho ageze ku rwego rwo gushuka abantu ko agiye kubagira nk'Imana. Abantu benshi barayobye, abantu benshi baragiye, ariko turagusabye ngo uhagarare mu nzira, ubagaruze ubugwaneza, ubigishe Mana, kuko uri Imana yigisha abantu bakamenya. Urakoze kuri Imana igira neza, mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen.